Murakaza neza ku Kigali 250, urubuga rwagezeho amakuru agezweho, imyidagaduro, umuziki, ibyamamare n'udushya dutandukanye bishyushye, byizewe kandi bikunogeye. Miss Jojo, amazina ye nyakuri ni Josiane Uwase, ni umwe mu bahanzikazi bafite izina rikomeye mu mateka y'umuziki nyarwanda, cyane cyane 2007 na 2015. Miss Jojo yakuriye mu Rwanda, akurira mu muryango wamutoje indangagaciro no gukunda ishuri. Akiri muto yakundaga kuririmba no kwitabira ibikorwa by'ubuhanzi ku ishuri no mu birori bitandukanye. Miss Jojo, iyo mpano ye niyo yaje kumufasha gutangira gutekereza gukora umuziki nk'umwuga. Miss Jojo yize amashuri abanza n'ayisumbuye mu Rwanda. Yatangiye kumenyekana mu mpera z'umwaka wa 2007, ariko izina rye ryarushijeho kwamamara hagati ya 2008 na 2010. Yagaragaje impano ye mu njyana ya R&B na Afro Pop, ndetse yamenyekanye kubera ijwi rye rituje n'uburyo yaririmbaga indirimbo ziganjemo iz'urukundo. Mu gihe gito yabaye umwe mu bahanzikazi bakunzwe cyane mu Rwanda. Miss Jojo yakoze indirimbo nyinshi zitandukanye, ariko muri zo hari izamumenyekanishije cyane nk'izirimo Beretirida, Pastor P Production na Rurora Studio. Siwezi Enda, Siwezi enda, siwezi enda, najahe ngusize. Tukabyine, Oya mbese icyo ngaho nimwiyegeranye, muhamagare n'abakuru nabo baze, gahunda. Mbwira, Sinakubeshya iminsi cyangwa amajoro ashize, kuko sinayamenya. Icyo nzi cyo ni kimwe, nuko ntagishoboye kubaho igihe. Izi ni indirimbo zamufashije kubona abafana benshi no kwitabira ibitaramo bikomeye mu Rwanda no hanze yarwo. Mu myaka ye myiza, Miss Jojo yakoranaga n'abatunganya indirimbo batandukanye, ndetse agaragara mu bihembo n'ibirori bikomeye by'umuziki. Mbese yafatwaga nk'umwe mu bahanzikazi bahataniraga imyanya y'imbere icyo gihe hamwe n'umuhanzikazi Butera Knowless. Mu rugendo rwe rwa muzika yagiye ahura n'ibibazo birimo kutumvikana n'abantu bamwe bakoranaga, ibihe byo kumara igihe adasohora indirimbo no guhindura icyerekezo cy'ubuzima bwe bwite. Ibyo byatumye ibikorwa bye bya muzika bigenda bigabanuka. Nyuma y'igihe adakora cyane umuziki, Miss Jojo yahisemo gushyira imbaraga mu buzima bwe bwite n'umuryango. Yaje kurushinga, yimukira mu mahanga, maze ibikorwa bye bya muzika birahagarara. Nta tangazo yavuze rivuga ko yasezeye burundu ku muziki, ariko kuva icyo gihe ntiyakomeje kuwukora nk'umwuga. Abafana benshi bakomeje kwifuza ko yazagaruka, ariko kugeza ubu ntabwo arongera gusohora indirimbo cyangwa gukora ibitaramo nk'uko yabikoraga mbere. Miss Jojo ni umwe mu bahanzikazi basize izina rikomeye mu muziki nyarwanda kubera ijwi rye, indirimbo ze zakunzwe n'uruhare yagize mu guteza imbere umuziki w'abagore mu Rwanda. Ndagushimiye kuba wabanye nanjye. Ni Kigali 250, ubusanzwe njye nitwa Nero. Amakuru yo nakagaruka, mbifurije kugubwa neza.